Njye reka Karyo, ntabwo njye wabona nataye umwana wanjye ngo ngiye kubyina. Ihene za Musezi zaragirwa nande? Ninjya muri ibi byo kubyina. Ni ukuri ko Imana uzanzanayo n'ibyo bintu ngiye kubyina, ibyo bintu birangora, ntabwo nabishobora. Uzabijyana ahandi hantu, ariko kubyina ntabwo nabishobora njyewe. Reka uzabaze. Ubwo si ibiryo bizaza bitekwa nande, dore ko mukecuru nta mbaraga yifitiye. Ubwo imyumbati izaza ikundwa nande, maze ngende nakitekera. Ubwo sinari nifitiye ubuzima bwiza, ugiye kunzanaho ibyo bintu ngewe kugira ngo bigende. Oya, kubyina bizatugeza kuki? Ngiye kubyina nabishobora. Aha wowe utekereje neza. Cyangwa ntabwo birabyo. Njyewe biriya ntabwo twabishinze. Ubwo njyewe nari nzi ko Karyo yaragiye kuduhereza. None se reka mbabwire. Guhora nicaye imbere ya mukecuru wanjye, nzana utujumba duhita dushira ako kanya. Ariko ubundi ko mfite impano yo kubyina, ni gute natajya kureba inshuti zanjye turagirana ihene tukiga? None mfashe icyemezo, ngiye kureba Sekarongoro. Ariko ubu ngubu ndacyibuka kubyina, ariko ntabwo nabyibagiwe. Umekenyera akajumba se? Ugiye kundira ikijumba aricyo nari ngiye kwirirwa. Uzi ko nyiri uwo murima munyuze hano mu gasantere arimo aramanuka, ibaze ntabwo usangamo umwumbati w'abaje urawurandura twabaye koko. Oya, ubundi ni igiki kindi kukikusanya aha mbuza kwirimburira imyumbati? Agashunga karunze nk'uko tubigaho tuzamuka. Mfite agatekerezo gatuma dukira. Gute rero? Mfite agashinga dushobora gukora tukakaduteza imbere. Kajyanye n'ibiki? Ukava muri uru runonko kuko wasanga banageze inaha hirya. Uwa mbere udukure. Nyine mbwire. Tuzamuka mbikubwira, ndabikubwira twazamutse wavuye mwana. Tugende kugashinga wenda. Tugende wenda kugashinga. Wabona kankuye n'ubu butinde. Niteze nyine agashinga nayo nkufitiye, kuko hari inshuti zawe nari nje guhura nazo zirambwira ngo tuwagiye kuvomera iwanyu amazi. Nje kukureba aho wari waje aho wari wagiye kuvoma, nibwo tuse duhura hano. Nanjye kukubwira ngo tutite nguze duhure mu rugo n'abandi bose babwira agashinga nari mbafitiye. Kahe gashinga se? Nyine wowe tujya mu bwo ndakakubwira. Ya nyine se? N'abandi. Ahubwo akira. Fasha ndumva umugongo wose wari uvunitse. Alexi! Alexi! Jugunya vuba vuba mana agashinga nkufite gashobora kuduteza imbere. Ndaje. Twagiye. Tugende abandi bahageze none ubu. Hame. Wowe usinziriye imbere y'ihene wari uri kuragira. Uri hano telefone cyangwa se ni sawa mana, hari umushinga nari nkufitiye ushobora kuduteza imbere. Nari njya kukureba rero ngo tuzamukane mu rugo. Harimo amafaranga. Wahene. Sasi bite? Ni byiza mana. Ko uvuye mu myumbati wari gukora iyi? Hariya ngiye kureba ko imyumbati yeze ngo turebe ko twajya gukora tukagurisha imyumbati. Ibyo ngibyo birekeyeho gato. Hari agashinga nari nkufitiye gashobora kuduteza imbere. Gakira. Agashinga gashobora kuba ari keza. We mu rugo vayo tugende dusangeyo abandi bariyo nababwiye. Baradutegereje. Nabo bagenzi bacu bose bababwiye? Kugashinga ko numva kare. Nabo bategereje kukumva nyine nabo bafite amashyushyu. Hariya misa yagira pe tugenda. Warabibona. Kuki urabyumva rimwe na bana bane. Hari agashinga gashobora kuduteza imbere. Ngewe nzi kubyina. Muri mwebwe nyine nabigisha mukabifata kuko ndabizi muri mwebwe nta n'umwe uzi kubyina, ariko ndabizi ariko nanjye nyine nabigisha. Nari nabateguriye agashinga hano ko kubyina. Hari n'umwe se byananira? Harimo ngiye byananira. Nanjye njyewe kubyina birangora, niba ari n'ikintu kingora kuri iyi si ni ukubyina. Oyaha ni ukujya dufata umwanya wo kubyina, tugafata umwanya wo kuragira. Oya uzabyiga uzabimenya wowe. Njye reka akaryo ntabwo njye wabona nataye umwana wanjye ngo ngiye kubyina. Ihene za musezi zaragirwa nande ninjya muri ibi byo kubyina? Ni ukuri ko Imana uzanzanayo n'ibyo bintu ngiye kubyina, ibyo bintu birangora ntabwo nabishobora. Uzabijyana ahandi hantu ariko kubyina ntabwo nabishobora njyewe. Reka uzabaze. Ubwo si ibiryo bizaza bitekwa nande dore ko mukecuru nta mbaraga yifitiye, ubwo imyumbati izaza ikundwa nande maze ngende nakitekera. Ubwo sinari nifitiye ubuzima bwiza, ugiye kunzanaho ibyo bintu ngewe kugira ngo bigende. Oya kubyina bizatugeza kuki? Ngiye kubyina nabishobora. Aha wowe utekereje neza. Cyangwa ngo birapfa. Njyewe biriya ntabwo nabishoboye kuko njyewe nari nzi ko Kajuya yaragiye kuduhereza. None se reka mbabwire. Ujya ruvangavanga ubwo buguru turebe. Ibyo byiza ni ntacyo cyo nabishyira muri iki kiyogozo cyane ubwije mukuru. Ibyo bintu twese bari ibiki. Ahubwo murebe akana kose. Sigurya.